Уравансов дейді. Wa munsi wageze tuje kwibuka abacubishwe rubi bazira karengane ntituzabibagirwa dushimye cyane Rabibi niyo yazanye umucyo twibuka dushize amanga wa munsi wageze tuje kwibuka abacubishwe rubi bazira karengane ntituzabibagirwa dushimye cyane Rabibi niyo yazanye umucyo twibuka dushize amanga kwibuka sinzika oya sininzigo bitureka kuko bitahagaze jenoside ku bahutu ntihagarikwe duhabwe ubutabera uduhe ubwiyunge nyabwo kwibuka sinzika oya sininzigo ntitureka kurira kuko bitahagaze Kanama inkambi ya kibeho sitade ya byumba kisanganiwa rikare tinjitinji na handi enji ubwo n'ubutaka bubitse abacu dukeneye ubutabera ubuvumo bwa kanama inkambi ya kibeho sitade ya byumba kisanganiwa rikare tinjitinji na handi henshi ubwo n'ubutaka bubitse abacu dukeneye ubutabera kwibuka sinzika oya sininzigo bitureka kuko bitahagaze jenoside ku bahutu ntihagarikwe duhabwe ubutabera uduhe ubwiyunge nyabwo kwibuka sinzika oya sininzigo ntitureka kurira kuko bitahagaze twongeye kubasuhuza abanyarwanda namwe abanyarwandakazi twongeye kubasuhuza inshuti z'u Rwanda namwe mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda turasuhuza inshuti z'u Rwanda kandi turakomeza dusuhuza abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi bitemerewe z'abanyarwanda mu magambo ahinnye ni RBB mu magambo arambuye ni Rwanda Bridge Builders cyangwa se les bâtisseurs du pont interrwandais none turi ku munsi wa 23 w'icyunamo icyunamo gikorwa mu kwezi kwa cumi guhera tariki ya mbere kugeza ku itariki ya 31 aho twunamira abacu aho twibuka abacu aho dusabira abacu
bazize jenoside yakorewe abahutu ikozwe n'ingabo za FPR inkotanyi aho ni mu Rwanda no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuva mu myaka ya za 90 kuva ku itariki ya mbere z'ukwa 10 mu mwaka w'1990 bikaba bigikomeje kugeza kuri uyu munsi wa none kuri uyu mugoroba rero muri gahunda z'icyunamo cyo muri uku kwezi kwa 10 nkuko twabitangarije abakurikirana radio yacu ndetse na radio z'abafatanyabikorwa ndavuga radio dufatikanije ni radio televiziyo ubumwe ni radio televiziyo impinduka ni Bonheur TV ndetse n'andi maradio atandukanye y'abafatanyabikorwa b'urwego rw'abatsi biteme bihuza abanyarwanda uyu mugoroba rero dufite umutumire twatumiye muri studio za radio yacu kufatanya n'amaradio namaze kuvuga hejuru kugira ngo aze aduhereze ikiganiro ni ikiganiro gifite insanganyamatsiko igira iti dore uko umuryango ibuka bose rengera bose ubona genocide yakorewe abahutu naho uwo muryango uhagaze kugeza amagingo aya uyu mwanya rero nkaba ndi kumwe na secretary general cyangwa umunyamabanga mukuru w'uwo muryango ndagira ngo muhereze ijambo ni uri kutugezeho ikiganiro cy'uyu mugoroba ndagira ngo muhe ijambo rero yibwiye abakuri iki kiganiro ijambo ni ryanyu urakoze muvandimwe Bosco kumpa ijambo wowe muyobozi w'uyu muyoboro uru rwego rw'abubatsi bitemere huza abanyarwanda RBB mu magambo ahinnye nagushimiye cyane ku bw'uyu mwanya mumpaye kugira ngo nshobore kuganira n'abakunzi ba RBB nshobore kuganira n'abanyarwanda bose muri rusange abadukurikiye muri uyu mwanya ndetse bazakurikira iki kiganiro cyarangiye ngira ngo bose mbasuhuze babwire ko nishimiye ko kuri uyu munota kuri isaha kare kuri bamwe ku mugoroba ku bandi kuba nje kugira ngo tugire icyo byo twasangira cyane cyane ku makuba n'agahinda yagwiririye abanyarwanda umuryango nyarwanda muri rusange kuri uyu mugoroba rero nagira ngo bose babwire ko nishimiye ko ndi kumwe nabo kandi nshimira namwe mumpaye uyu mwanya wo kugira ngo mbashe kugira icyo nganiza abanyarwanda ubwo rero sinzi ukuntu mwateguye ikiganiro icyo ngira ngo nibutse nuko turi muri kwa kwezi kw'icyunamo ukwezi kwa 10 kwezi ko kwakira uko kwezi rero nkuko mwabivuze akaba ari ukwezi urwego rw'abubatsi b'itemere huza abanyarwanda bahisemo kugira ngo bibuke abandi banyarwanda b'igice kimwe batibukwa mu Rwanda ubwo yenda nituza gukora development cyangwa tugiye mu magambo arambuye turaza no gusobanurira abadukurikiye ngira nkeka ko babyumvishe kenshi ariko burya ibintu bibabyize iyo bisubiyemo impamvu twahisemo haba muri ubuka bose haba ndetse no muri uru rwego rw'iteme ry'abubatsi b'iteme ribuza abanyarwanda impamvu ukwezi ariko kwatoranijwe kugira ngo tujye twibuka urumva rero n'abasubiza ijambo kandi bashimira ubwo turagenda tuganira mumbaza njye nkeka ko expose nayikora ariko dukoze sisiteme yo kugenda umbaza nkasubiza byiza kurusha urumva rero n'abasubiza ijambo arakoze cyane bwana Nshimiyimana Emery ni secretary general cyangwa umunyamabanga mukuru w'umuryango ibuka bose rengera bose akaba aherereye mu Bufaransa njye uyoboye ikiganiro rero ni Jean Bosco Ngarama nkaba ndi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko nari maze kubivuga iyo tuvuze genocide yakorewe abahutu mu kanya yarabaye nk'ubigarukaho no mu gihe kiri imbere mu minota mike araza kubidevelopa cyangwa se araza kubisoba kubivimuzi n'imuzingo asobanurira kuri iki kiganiro cyane ko turi mu gihe nyine cyo kwibuka ariko mbere yuko iyo tuvuze ngo genocide yakorewe abahutu benshi hari abantu cyane cyane ndavuga babogamiye ku butegetsi bwa FPR inkotanyi badashaka ko ibintu byahagaragara hari ubundi buryo babibona ariko mbere yuko dutangira nagiraga ngo tubanze dufate kanya gato ko kugira ngo twibuke abacu batuvanywemo bazira isura yabo bazira uko bavutse tunabasabire ku bana kugira ngo baruhuke mu mahoro bwana Emery munyemerere
ako kanya gato tugafate tubasabire ku mana rwose urakoze ndumva twasenga agasengesho kagufi kugira ngo tubature imana muri cyagiye cy'umwanya wo kubibuka ndumva tubikoresheje isengesho byawe byiza kurushaho Uwiteka Mana yacu turagushimiye muri uyu mwanya uduhaye kuri uyu mugoroba ahandi ndetse no ku manywa ahandi umuvandimwe ari kugira ngo tuze imbere yawe twicishe bugufi maze tugusabe imbabazi z'ibibi byose twagiye dukora n'umuryango nyarwanda aho abavandimwe bicanye bamwe bakica abandi n'abandi bakica abandi bikaba ibyaha ndengakamere ibyo byose ni ibyaha byatumye tudakora ubushaka kwawe Imana tugusabye imbabazi ku bw'ibyo kuri uyu mwanya rero tuje tugira ngo tuguture amarira y'abandi bantu bakibogoza bakicwa kugeza na n'ubu kuva intambara yatangira badashobora no kwibuka badashobora no kunamira no kuririra ababo kuko mu gihugu cyacu muri gakondo yacu bibujijwe n'ubutegetsi buhari bwa FPR Inkotanyi turakwinginze kugira ngo ukorere mu mitima yabo bayobozi ukorere mu mitima ya buri wese kugira ngo buri muntu wese yumve ko ari nkundi ukari nabyo bidushyira muri iki kiganiro tugiye kugira kugira ngo uduhe imbaraga zo kugira ngo dushobore gukora ku mitima y'abandi wumve ko umuntu wese ari nkundi umuntu wese aresha nkundi maze twese nidushyira hamwe ibyo byo zatuzanira ubumwe n'ubwiyunge kuri twifuza turakwinginze rero ngo uyu mwanya twibuka abo bose bapfuye ufate buri wese mu mugongo ufate imiryango y'abanyarwanda mu mugongo kugira ngo nyagasani Imana buri wese yumve ko ahumurijwe nawe kandi tukomeze tugire ibyiringiro no kwizera yuko igihe nikigera abo bose tuzongera tukabona kandi twese tugataha muri gakondo yacu ku nzu umwe nawe ufite ipfunwe ubwa Kristo umwami wacu tubyambaje tubyingiye mu izina rye amina amen arakoze cyane tugejejeho isengesho nagira ngo rero mbere y'uko dutangira nk'uko nari maze kubivuga abantu iyo tuvuze ngo genocide yakorewe abatutsi hari ababyumva mu bundi buryo kandi mu by'ukuri tugiye muri sanse cyangwa se mu bintu mu rwego rwerekeza ku mategeko umuryango RBB cyangwa Rwanda Bridge Builders wemeje ko habayeho genocide yakorewe abahutu guhera tariki ya mbere z'ukwakira mu 1990 kugeza na n'ubu igikomeza ibyo rero hagendewe ku bintu byinshi wenda uyoboye ikiganiro ashobora kuza no kubivugaho mu magambo make ariko ndagira ngo mbere uko dutangira tubanze turebe aka video tuvurebe tutese abayobozi bakuru b'igihugu ndavuga umuyobozi mukuru w'igihugu uyu munsi none Paul Kagame uyoboye igihugu we abivuga iki ku bijyanye n'ubwicanyi twita genocide we yabivuze w'iki reka twumve icyo avuga nuko ibihe bihinduka vuba bigenda bihinduka vuba ibihe byahindutse vuba ntabwo twakoze ntitwashoboye gukora ibihagije yes umuntu ajya kubamariramo rwose mujinya bakajyana bakagira icyo bajyana bavanye mu Rwanda n'abari abandi baducitse bakambuka ubu bakaba bagaruka tukabakira neza tukabasubiza mu kongera kuba mu Banyarwanda ikijya kimbabaza ntabwo twabonye umwanya wo kugira ngo bamwe bo kugera hakuba Il y avait un certain nombre de Murakoze cyane ndumva aka gace k'iyi video gasobanutse neza Perezida Kagame we ubwe nk'umuyobozi w'igihugu wabaye Vice President na Ministre w'Ingabo aravuga mu gihe nyine ibyo byaba mu gihe cyane cyane byatangiye ubwicanyi bukomeye bwatangiye warivugira ngo abarababazwa cyane nuko atabonye umwanya wo kugira ngo babarangize bose batsembatsembe ngo nabo bagaruka ntibagombye kuba bakigaruka Bwana Nshimiyimana Emery umunyamabanga mukuru wa Ibuka bose rengera bose ndagira ngo muganirize abanyarwanda kuri uyu mugoroba mubagezeho uko Ibuka bose aho Ibuka bose ihagaze cyangwa uko ibibona ku bijyanye na genocide yakorewe abahutu ikozwe na FPR Inkotanyi mu Rwanda no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ijambo ni ryanyu Murakoze Bwana Ngarama Jean Bosco kongera kusubiza ijambo ndagenda reka ntangirire kure mbanze mbwira abadukurikiye icyo turi cyo twebwe nkayibuka bose rengera bose hanyuma nze kuza kugera no kuri ijambo rya Kagame avuze mu kanya kuko iri ngiri rya nyuma yuko abantu bahunga
muri mu kwezi kwa Nyakanga igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane bahunga nyine amasasu n'amabombe ya FPR Inkotanyi ubwo yari irimo isatira gufata igihugu cyose ku mbaraga. Ni ukuvuga ngo rero twebwe mumaze kuvuga ko ndi umunyamabanga mukuru w'umuryango Ibuka Bose Irengera Bose, ubu ngubu yabaye fondation Ibuka Bose Irengera Bose. Twebwe nka Ibuka Bose Irengera Bose nagira ngo nibutse abadukurikiye yuko turi fondation cyangwa se umuryango umaze imyaka ubu tumaze imyaka cumi n'icyenda turi hafi kugira anniversaire navuga anniversaire imyaka makumyabiri umuryango wacu ubayeho. Ni ukuvuga ngo twavutse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane icyo gihe rero tuvuka nk'uko yenda kenshi mwagiye mubyumva mu biganiro nakunze kugira ndetse n'umuyobozi wacu mukuru yakunze kugira hirya no hino kugira ngo abantu bamenye icyo ari cyo. Twebwe Ibuka Bose Irengera Bose yavutse mu gihe contexte kuki yavutse byagenze bite ihaye izihe nshingano igendera kuki ibyo byose by'abantu bagenda bibaza none kuki uyu munsi Ibuka Bose Irengera Bose nayo iri muri rwa ruhurirane cyangwa muri rwa rugaga cyangwa rwa rwego rw'abantu ubu ngubu basigaye bemeza ko habaye jenoside yakorewe abahutu akaba ari nayo teme y'iki kiganiro ikozwe na FPR Inkotanyi. Ngo rero ndagira ngo ibyo byose mbyibutse ubwo rero nkaribuka Bose Irengera Bose nk'uko maze kubivuga twavutse muri uwo mwaka w'ibihumbi bibiri na kane maze tuza kureba uburyo hari hashize hafi imyaka icumi mu Rwanda habaye amahano yagwiriye u Rwanda yageze aho bita jenoside yakorewe abatutsi. Nagira ngo mbwire abadukurikiye ko iyo jenoside yakorewe abatutsi muri Ibuka Bose Irengera Bose ndetse no muri uru rugaga uru rwego rw'abubatsi bitemere buza abanyarwanda duhuriyemo n'andi mashyirahamwe yaba ya politike ndetse n'aya sosiyete zibire nabo abo twose natwe ubwacu twemera ko iyo jenoside yakorewe abatutsi bishwe ari uko abatutsi turayemera. Ejo hatazagira uvaho adushyiraho atwikoreza inyonjo avuga ati ko ngo twebwe kuba tuvuga ko ubu turimo tuvuga ko habayeho jenoside yakorewe abahutu ko ari ukugira ngo tuvuge ko nta jenoside yakorewe abatutsi yabaye cyangwa nta bwicanyi bakorewe. Ibyo ngibyo ndagira ngo byumvikane neza kuko abambari cyangwa intore za FPR Inkotanyi zikunze kubyikoreza cyangwa se kuvuga ko turimo dukora ikintu cyitwa apologie du double génocide. Oya, ibyo turaza kubisobanura. Nuko rero twebwe rero amateka yacu arazwi yuko mu Rwanda hari amoko kuko twe twemera ko mu Rwanda hari amoko hari abahutu hari abatutsi hakaba ndetse n'abatwa ndetse hari n'abandi banyarwanda babayeho par naturalisation ariko bakomoka ahandi ariko historiquement u Rwanda rugizwe n'amoko atatu ayo ngayo maze kuvuga. Mu byabaye mu Rwanda rero muri mirongo kuva ku itariki ya mbere Ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda nuko habaye intambara. Iyo ntambara ituruka mu majyaruguru y'igihugu noneho abanyarwanda bari barahunze mu myaka ya mirongo itanu n'icyenda mirongo itandatu barahungiye mu bihugu bitandukanye byo ku isi harimo cyane cyane ibyo duhana imbibi Uganda, Congo ariyo zari ya kera, Burundi, Tanzania. Icyo gihe abo ngabo rero ngo baje kwishyira hamwe kuri iyo tariki batera igihugu cyababyaye. Ariko tugiye tukinjira mu bijyanye n'amategeko mpuzamahanga tukareba abari bayoboye urwo rugamba tukareba abantu mu by'ukuri bari barugize abenshi nababaga mu gisirikare cya Uganda kwa Kaguta Yoweri Museveni. Ngira ngo nibutse badukurikiye ko Kaguta Yoweri Museveni nawe yabaye inyeshyamba arwanya ubutegetsi bwa Obote mbere bari kumwe barwanya ubutegetsi bwa Idi Amin nyuma bakaza noneho gushwana na none Museveni akaza nawe gusubira mu ishyamba akarwanya Obote kugeza ubwo mu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu yafataga ubutegetsi muri Uganda. Gufata ubutegetsi muri Uganda yifashishije abo basore b'abatutsi bari babaga mu makambi ya za Nyakivara n'ahandi iyo nyine mu nkambi za Uganda bakora icyo bita recrutement bazana abana basore b'abatutsi ndetse n'abandi benshi bakura hirya no hino mu mpande zitandukanye noneho ku itariki ya mbere
baza kuvuga ko ngo batorotse igisirikare cya Uganda Museveni kuri ya mayeri menshi abana ngo babutse ngo bamucitse ariko ibyo byose ni wari ubiri inyuma abaha intwaro abaha byose barambuka baza mu Rwanda baratera ku itariki ya mbere ntabwo rero baje babyina cyangwa se bafite imbunda zirasa amashaza baje bafite imbunda za rutura baza bafite imbunda zirasa abantu bagapfa icyo gihe kuva ku iyo tariki rero abantu batangiye gupfa batangira gupfa kandi abapfaga bari abahutu abahutu bari ku mupaka hariya mupaka uhuje Uganda n'u Rwanda barapfuye n'ubwo yenda mu myaka ya mbere mu mwaka wa mbere nabo uko tubyumva harimo abapfuye benshi basubirayo barongera bariyoroganiza baragaruka ubwo navuze rero ikintu kijyanye na droit international nuko uwari uyoboye umutwe ari we Fred Gisarubwiye mapfuye ku munsi wa kabiri yari chef d'état major adjoint wungirije ingabo za Uganda mu ngabo za Uganda uri president w'ubu ngubu mu Rwanda ari we Paul Kagame yari ushinzwe iperereza rya gisirikare mu gisirikare cya Uganda abitwa babunyenyezi n'abandi benshi n'abari abakabarebe hafi ya bose bari mu gisirikare cya Uganda ni ukuvuga ngo bari bafite ubwenegihugu kuko ntushobora gufata umwanya cyangwa se kokipa umwanya ukomeye mu ngabo z'igihugu udafite ubwenegihugu bw'icyo gihugu ndetse na nyakwigendera François Mitterrand yigeze kuvuga ko dukurikije ayo mategeko mpuzamahanga ari igihugu cya Uganda cyateye u Rwanda ibyo ntabwo tubitindaho cyane yenda bizaza mu bintu bijyanye n'amategeko ajyanye n'imanza kuko imanza zizageraho zibeho n'ubwo nyine bajya bavuga ngo uhagarikiwe n'ingoravoma ariko igihe kizagera ibyo byose birangire ubwo bateye u Rwanda rero ku itariki ya mbere ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda baraza bica abantu barapfa muribuka ko mu nkengero z'umujyi wa Kigali ahantu hitwa Inyacyonga hari inkambi y'abantu ba Byumba baje bahunze ubu bwicanyi bwose aho banyuraga abagore babakuragamo amata abandi bakabicisha udufuni metode za FPR ubu nta muntu utazizi ko bagendaga bica bityo rero kandi abantu bicwaga ari uko babahisemo ko ari abahutu d'autant plus que muri kariya gace ko mu majyaruguru nta abatutsi babagayo ni bake cyane ku buryo urebye nko muri 98% ku ijana bari hatuwe n'abahutu FPR rero iza yica kuva icyo gihe nkuko mwabivuze kugeza amagingo aya ngaya ibyo rero byarabaye kugeza muri 1994 ubwo bakoze n'igikorwa ndengakamere ari nacyo abashakashatsi ndetse n'abajuje antiterroriste benshi haba muri Espagne haba hano mu Bufaransa n'ahandi henshi ndetse n'amaraporo agenda asohoka na za enquete zose zagiye ziba yaba enquete y'abasirikare b'Ababiligi yaba enquete z'abantu b'abashakashatsi ku giti cyabo nka Bashareleonana n'abandi bagiye bemeza yuko igikorwa mbarutso cyateye ubwicanyi ndetse bwakuruye na jenoside yakorewe abatutsi ari ukurasa indege y'umukuru w'igihugu perezida Habyarimana Juvenal nabo bari kumwe ndetse na mugenzi we bari kumwe mu ndege perezida Cyprien Ntaryamira w'u Burundi n'abari babaherekeje bose ndetse muri ndege hakaba harimo n'abasirikare b'abafaransa bari bagize ekipaje icyo gikorwa rero nicyo cyazanye ubwo bwicanyi ndengakamere bwavuyemo iyo jenoside ariko bitwibagije ubwo bwicanyi bwatumye abantu bahunga bakagera za Nyacyonga bicwa na n'ubu bigikomeza ibyo rero byarakomeje noneho FPR iza gufata ubutegetsi bwose itegekeshesha sisiteme yo guheza imaze gufata ubutegetsi irakomeza irica abantu bakajya batekereza kuvuga ati ubwo ari mu mazo ya mbere buriya FPR izagera ivuga iti twarihoreye ko bajyaga babaza akavuga ati abasirikare baje bafite umujinya usanga abantu babo barabishe none akaba ariyo mpamvu bihoreye ariko ntabwo wakwihorera umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu warafashe igihugu utakiri inyeshyamba ngo uvuge ngo ibyo bintu abantu bazakomeza kubyihanganira ibyo twari tuzi ko nayo bizageraho bigashira ariko byarakomeje kugezana n'ubu ariko icyagaragaye ni uko bari bafite n'indi ajenda kashe ko bageze aho baramuka bajya no muri Congo kugeza ubwo bakora ko ubutegetsi bwa Marechal Mobutu bakagenda ndetse ubu ngubu wari chef d'état major mu Rwanda akambuka akajya kubona chef d'état major muri Congo izo ni amateka azwi ntaho azajya nta naho bizanyura kugira ngo babicike
akaba ari byo byavuyemo ubwicanyi ndengakamere bwishe impunzi z'abahutu ubwo basenyaga amakambi. Bref, noneho rero twebwe nkayibuka bose mukavuga muti iyo historique yose yatubayeho nk'abanyarwanda tugenda tubibona, FPR ifata ubutegetsi, abantu barahunga, abandi baguma mu Rwanda, abagumye mu Rwanda benshi barapfa, ubwo buri wese afite témoignage z'abantu be bagiye bicwa n'ingabo za FPR Inkotanyi ku misozi, ku mirenge, hirya no hino hose abantu barapfa barashira. Noneho FPR rero igeze aho imaze kwambuka iragenda yica iricira sizora. Noneho twavuga tuti nyuma yuko basenye inkambi abanyarwanda baragarutse basubira mu Rwanda. Noneho ariko muri 1995 nibwo hatangiye kujyaho amashyirahamwe ngo y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Hajyaho amashyirahamwe yitwa ba Avega Gahozo y'abagore bapfa bapfakazi ba jenoside, hajyaho amashyirahamwe menshi cyane, hajyaho za ARG, IRG, hajyaho amashyirahamwe y'abanyeshuri, ayo ngabo ndimo mvuga, haza kujyaho rero na Ibuka. Ishyirahamwe rya Ibuka rishingirwa hanze y'u Rwanda mu gihugu cy'u Busuwisi no mu Bubiligi, ndetse umwaka ukurikiyeho ryimukira no mu Rwanda, aba ariho haba ishyirahamwe ry'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ariyo Ibuka. Ni ukuvuga rero mu mwaka w'1995 nyuma y'umwaka umwe bafashe ubutegetsi mu Rwanda, batangiye kwibuka ku nshuro ya mbere jenoside yakorewe abatutsi. Turavuga tuti mu by'ukuri muri abantu bapfuye si abatutsi gusa bapfuye, nubwo abenshi aribo bapfuye icyo gihe, ariko harimo n'abahutu bapfuye kandi bazira yuko nabo ari abahutu. Duturutse kuri ya tariki ya mbere y'ukwakira 1999 abantu barapfuye benshi cyane, abantu bo mu majyaruguru barapfa barashira. Noneho rero ubwo tumaze kubona leta ikuyeho leta ngo y'abatabazi, hakajyaho leta ngo y'ubumwe bw'abanyarwanda, ijyaho itangira gukora iryo vangura, bashyiraho Ibuka. Abantu bavuga bati ubwo bashyize Ibuka abantu bagiye kujya bibuka, ariko Ibuka iza yibuka abayo gusa, ndetse ibishyigirwamo na leta. Leta yariho ariyo ya FPR Inkotanyi, kuko ndetse urebye n'amashyaka nyamashyaka amashyaka bari bamaze kuyahungabanya, FPR ariyo moteri y'igihugu, FPR yitegeka ikici gakiza. Ubwo umwaka urarangira bibuka ku nshuro ya mbere, bibuka ku nshuro ya kabiri, ubu ngubu FPR imaze imyaka 29 ku butegetsi, igiye kwinjira mu mwaka wa 30. Iyo myaka yose urwo ruhererekane rw'imyaka rero ko rwagiye rugenda, ntabwo FPR yigeze igaragaza ubushake bwo kuvuga ngo n'ikindi gishwe kimwe cy'abanyarwanda nawe yari imaze kurimburira muri Congo, ko nabo ari abantu, ko nabo bashobora kugira uburenganzira nk'ubwa bagenzi babo b'Abatutsi, ku buryo bashobora kwibuka abantu babo. Ibyo ntabwo byabayeho. Niyo mpamvu mu mwaka w'2004 umuryango ishyirahamwe Ibuka bose irengera bose rivuka yaribajije riti se ko muri twebwe harimo abafite abakomoka muri ayo moko yombi, abahutu n'abatutsi, none mu Rwanda ko bashyizeho kiriya kintu kimeze nka apartheid, kuvuga ngo ikintu cyo guheza bamwe bizagenda bite? Iyo akaba ari experience personnelle ya buri muntu, cyane cyane ukomoka muri ayo moko wagiye ubibamo. None akavuga ati iyo tugiye kwibuka abo muri ubu bwoko bumwe nkomokaho rwose tugenda twemye, tugenda nta pfunwe dufite, ariko tukaba tudashobora kwibeshya ngo tube twakwibuka n'abandi mu kindi gice kimwe bibutse. Iryo hezwa rero, iryo ronda koko ryatangiye ricyo, tubana naryo, turariviva, noneho tuza kubona ko ibyo bintu ari ibintu byo kwamagana, byo kuvuga ngo burya nta rupfu rwiza rubaho nk'uko Kizito abivuga. Ngo kandi ngo ni umuntu, ngo ni umunyarwanda igibanzizwa na umuntu. Ibyo byose rero, iryo somo Kizito yazize, natwe niryo twifuje. Turavuga tuti twumva ko umuryango nyarwanda wakozwemo wose mu nda, hanyuma twumva ko la douleur, ububabare bwa buri wese bungana n'ubwundi, dore ko no muri Ibuka bose dufite siroga yacu yitwa ngo tuvasa. Kera bajyaga batubaza ati se tuvasa bivuga iki, tukababwira tuti tuva asa. Ayo asa ni amaraso atukura. Iyo buri wese apfuye cyangwa abuzuwe yishwe,
uburyo bwose ubwo ari bwo bwose yakwicwamo amaraso ye aratukura amaraso aratukura rero kuri bose amaraso akaba barukarangana kuri bose quelque soit les circonstances z'ukuntu uwo muntu yaba yapfuye ubwo rero ibyo ngibi byaratumotivye ariko turavuga tutireka tubikore progressivement tumaze kujyaho tumaze kuba une association izwi twafashe initiative twegera ishyirahamwe ryo mu Rwanda ryibutwa ibuka turaribaza tuti se ko tubona ko mu Rwanda imyaka imaze kuba myinshi ngo hari hashize imyaka icumi nk'uko nabibabwiye tujyaho none tukaba tubona mu gikomeza kwibuka igice kimwe cy'abanyarwanda kandi ubushakashatsi bwose bugenda bukorwa n'abantu baba abanyarwanda amashyirahamwe y'abanyarwanda yaba abashakashatsi b'umuryango mpuzamahanga icyo bita les experts de nations unies amaraporo agenda akorwa ko ibyo byose bigenda bitwereka yuko mu Rwanda habaye ubwicanyi ku mpande zose ndetse ubwicanyi bwujuje ibyangombwa byose by'uko haramutse hagiyeho urukiko mpuzamahanga nk'uko u Rwanda barukireho urukiko mpuzamahanga rwarusha ndetse bakaruha n'inshingano z'uko urwo rukiko rugomba kuburanisha impande zose zakoze ibyaha ibyo byaha ibyo byose rukaburanisha ariko muri objectif mu nshingano z'uko urwo rukiko ruzafunga imiryango rumaze kunga abana b'abanyarwanda none uvuga ngo objectif y'urukiko mpuzamahanga byarukunga abana b'abanyarwanda ubwo twarenze inkiko zo mu Rwanda byo muzi ko zitabaho tugiye mu mashyirahamwe twandikiye leta ya FPR Inkotanyi turayibaza impamvu ariko ubwo tumaze kubikora tumaze kuba personalité morale ukuvuga ngo tumaze kubishyira hamwe noneho ryigenga tuvuga tuti tubona mu Rwanda uko mwibuka donc ukuvuga ngo la question de mémoire et devoir de mémoire twebwe twumvaga icyo kintu cya devoir de mémoire iyo question de mémoire itureba cyane d'autant plus que twumvaga ko harimo ibice bibiri turi leze kubera ko hari aho tugenda tukabibuka twajya ahandi ntitubibuke ibisubizo cyo kora twabonye byatubereye ibisubizo bitari byiza kubera ko badukuriye inzira ku niba ariko bavuga mu kinyarwanda ngo kumurima baraduhakanira ndetse twagize kugira n'amahirwe hano mu gihugu cy'u Bufaransa tubasha kujya muri conference yari yakoreshejwe na Ibuka ishami ryabo riri hano mu Bufaransa duhura n'umugabo witwa Kabanda Marcel niwe wari perezida wa Ibuka muri iki gihugu cy'u Bufaransa noneho tugiyeyo tuza kuganira nawe turaganira rwose aratwemerera ari kunyerezwa twamubaje n'ibibazo muri conference etc uwo mugabo rero yadukure nawe inzira ku murima nk'uko Ibuka yo mu Rwanda yari yadushubije nawe noneho we yakuye icyo nakwita ngo agahukunyo aratubwira ati ariko ubundi iyo mutubwira muti mushaka ko twajya twibuka abantu bose ngo ndetse ngo mwebwe kuri Ibuka mwongeho ko ari bose ngo abo bose muvuga ni bande turamubwira tuti ni abanyarwanda bose kuko abahutu abatutsi barapfuye n'abahutu barapfuye tumusuriyemo ayo mateka y'intambara ya 1990 turaza turamanuka tugera muri 1994 kugeza igihe indege yahanagurwaga ukuntu abantu bapfuye abatutsi bo mu bwoko bwacu twebwe dufite abo babyeyi bombi tubabwira uburyo bapfuye tubabwira ukuntu abantu bihishe tubabwira ukuntu abantu babayeho bidafite aho bitandukaniye nuko abatutsi nyirizina babayeho hari abahutu babayeho muri ubwo buryo ndetse hari n'abahutu bapfuye murazi ba Wiringimana Gata murazi ba Nzamurambaho Frederico n'abandi bagiye bapfa muri buriya buryo ari abahutu abana babo se ubu baribuka ababyeyi babo abana babo se barafashwa n'ibyo bigega bashyizeho za farije n'ibindi ibyo rero dusanga haba kuri kesho ya memoire haba kuri kesho ya responsabilité ya indemnisation no kwibuka abo bana kugira ngo bashobore kwiga nk'abandi yaba kesho kugira ngo babe babona aho baba niba barasenyewe mbese ibyo byose Bwana Emery ndabona
ikoranabuhanga rishobora kuba ritameze neza cyane ku buryo bisa naho byihagaritse. Bwana Emery, muri kunyumva? Bwana Emery, muri kunyumva? Abakurikiye ikiganiro muraba mwihanganye, buriya reka tube turebye uburyo tube dushyizeho akantu mu gikoranabuhanga rikiri kujya mu buryo. Ndumva sinzi uko byagenze. Bwana Emery, muri kunyumva? Bwana Nshimiyimana Emery, muri kunyumva? Alo, ndabona Bwana Emery atari kuboneka, sinzi uko byagenze. Reka tube dushyizeho kano karirimbo tube tukora. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira. Uwo muryango ugana Imana nyir'ubuzima, ariko kugira ngo uwo muryango ukinguke hagomba ijwi ry'Imana. Mu Kinyarwanda upfa n'ukwitaba Imana. Mu Kinyarwanda upfa n'ukwitaba Imana. Mu Kinyarwanda upfa n'ukwitaba Imana. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira. Inzira igana arakoze cyane Bwana Kizito Mihigo. Ndumva byose yari yabivuze mu butumwa yahaye Abanyarwanda. Ndumva rero twari tugize akabazo ka tekinike gatoya, ariko umutumirwa yari akiriye n'ubundi kutuganiriza ndagira ngo akomeze ijambo rye. Bibaho, mba twihanganire tekinike. Hari igihe ibyuma dukoresha za connection zigenda zipfa zicika, ariko ndumva abari badukurikiye barakomeza le fil d'idée. Aho nari ngeze nagira ngo mpakomereze mbabwira nti nyine twagize ubushake bwo kugira ngo twegere abo bavarimwe bacu b'Abanyarwanda, kuko twebwe na n'ubu tuzi ko Abatutsi, Abahutu, Abatwa ari abavandimwe, bakaba bagize umuryango Nyarwanda.
wagize ibyago ari wese uramusanga ukamufata mu mugongo ukamukomeza nawe wabigira ubundi niko umuco nyarwanda utwigisha niko byagombye kugenda ubwo rero ako kababaro twumvaga muri ya sloga yacu narimaze kuvuga yitwa tuvasa amaraso twumva ko akababaro ka buri wese yakagira ke niko twagishiye abo bayobozi abayobozi badutiye utwatsi aho naringeze rero n'uwitwa Kabanda Marcel wa perezida wa Ibukano mu Fransa yadutiye utwatsi muri makingize ngo nihute rero kubera ko n'igihe kiri kugenda gishira nuko yaravuze ati muzagende mwibuka abanyu natwe tuzajya twibuka abacu nubwo twamubazaga tuse abanyu n'abahe abacu n'abahe aratubwira ati abacu n'abatutsi bishwe bakoreye jenoside na muzagende mwibuka abanyu bavuga ati ni gutyo umuntu w'umuyobozi wize ufata ikibazo gikomeye nka kiriya cy'abanyarwanda amubwira tuti rero twitwebwe twitwa ibuka bose irengera bose twe twarenze no kwibuka ariyo question ya memoire tujya no muri question ya justice yitwa kurengera bose twumva ko tuzarangira inyungu cyangwa se tuzavuganirwa ari we wese warenganyijwe n'ubwo butegetsi bubi buhari mu Rwanda byarakomeje rero umuryango wacu urakomeza uragenda ukora icukumbura ukora ubushakashatsi usanga yuko ubwicanyi bwakorewe abahutu muri kuva ku itariki ya mbere ukwakira 1999 ubwo bwicanyi bwose bwujuje ibyangombwa byose byerekana yuko abo bantu bishwe bazira icyo bari cyo nk'uko tubibona muri muri convention muri article ya kabiri ya convention ya prevention na repression ya genocide yo mu 1948 aho abantu bafite ubwo biranzana kuri rya jambo rya Perezida Kagame mu kimbabazo nuko baducitse ngo banarabamariye muri ya mujinya rya jambo duhaye bakaducika n'ibiki byose etc yageze abantu navuga ati twaragiye abo ducyura turabacyura nako abo turasa turabarasa abo ducyura turabacyura ibyo nabyo ibyavuye mu magambo ya Perezida Kagame ni ukuvuga ngo rero iyo tugarutse kuri bwa bushakashatsi twakoze tukagendera kuri les éléments constitutif zerekana ko habayeho genocide muri iri article ya kabiri ya convention na repression contre le genocide dusanga ibyo FPR inkotanyi yakoze yabikoze ibigambiriye kuva iri intentionnellement ifite intention yo kubikora Kagame ubwo arabyivugira ngo icyatubabaje nuko baducitse n'ukuvuga ngo bari bafite ubwo bushake bwo kubikora kandi aba babonye barabikoze barabibakorera kwica abantu igice cyabo cyangwa bose babigambiriye baba ari abantu bahuje idini bahuje ubwoko bahuje igice cye cy'abantu bahuriyemo bahuje ubunyarwanda etc cyangwa se kuba bajyana mu buzima bubi gukona abantu gutuma abana babadeporte bakabajyana ibyo byose mwazajya kureba iyo article ya kabiri ya convention et la repression du genocide muri 48 mwabisangamo ubwo rero mu bushakashatsi ukabosirengera bose yakoze ndetse inashaka kuvuguruza bimwe mu byanditswe mu itegeko nshinga ry'u Rwanda yo mu 2003 ryavuguruwe mu 2015 niba ntibeshye aho bavuga ko bigaragaza na cya kinyoma cyabo ibyo nabyo ibuka bose irengera bose yabikoreye ubushakashatsi aho byanditswe ko mu itegeko nshinga icyakiriga cya farje ikiga gifasha abana b'abacikacumu cyangwa abacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi aho bavuga bati ingewe Paul Kagame akabisinya rwose ko genocide yakorewe abahutu ngo yatangiye ku itariki ya mbere ukwakira 1999 uvuze yakorewe abahutu ni yakorewe abatutsi okada ubwo ndi kugira ngo ndi munkurikire neza nuko ibyanditswe mu itegeko nshinga ubu ngubu navuze iryo mu 2003 ryavuguruwe mu 2015 iryo tegeko ryasinyweho na Perezida Paul Kagame ivuga yuko genocide yakorewe abatutsi ngo yatangiye ku itariki ya mbere ukwakira itariki ya mbere ukwakira 1999 bikarangira ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 1994 icyo rero bashaka kuvuga bitandukanye n'ibyo bemera mu mategeko mpuzamahanga uziko mu mategeko mpuzamahanga bo bemera ko genocide yakorewe abatutsi yatangiye
ku itariki ya karindwi mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane bityo ibyo ngibyo bikajyana kuri cya kinyuma cyabo cya buri munsi iyo bahuye n'abanyamahanga iyo bahuye n'imiryango mpuzamahanga bavuga yuko jenoside yatangiye ku itariki ya karindwi mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ariko mu bwihisho bwabo ariko bunanditse mu mategeko twebwe nibwo bushakashatsi twakoze bakavuga ko jenoside yatangiye ku itariki ya mbere ukwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda kugeza ku itariki ya mirongo itatu n'imwe z'ukwa cumi n'abiri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane tugasanga rero urwo rurimi izo ndimi ebyiri iyo bihereranye abanyarwanda kubera ko bo basya batanzitse bagakubita igihe bashakiye bavuga ibyo bashaka bakandika ibyo bashaka ariko bagera ahandi bakavuga ibindi twebwe rero ibyo twabikozeho inyandiko nyinshi muri bwa bushakashatsi twakoze turabyamagana twabyise ngo ikinyoma cya Semuhanuka cya FPR Inkotanyi ubwo byasohokaga mu igazeti ya leta ubwo bashyiragaho irya tegeko rishyiraho ikigega gifasha abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bakabyandika no mu igazeti ya leta Paul Kagame akabizinyaho twahise tubivumbura twebwe turi aba mbere nkeka duhita tubitangariza abanyarwanda turabyandikaho amaritikire menshi turanabifite turabibitse mu bubiko bwacu icyo ngicyo kesike savedire savedire ko twebwe twemeza ko bwa bwicanyi bwatumye impunzi zaturutse za Byumba n'ahandi zikaza mu nkengero za Kigali Nyacyonga baba bashaka iyo bavuga ko jenoside yakorewe abatutsi yatangiye icyo gihe bashaka kwibagiza ibyo ngibyo ubwabo bakoze noneho turavuga tuti ibyo bintu ntabwo twabyemera turabyamagana rero turangije turavuga tuti ibyo ntabwo ari byo jenoside icyo gihe yakorerwaga ubwoko bw'abahutu aho FPR yanyuraga hose FPR imaze gufata ubutegetsi yarakomeje ijya no muri Congo iragenda isenya kuva mu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu ubwo yatangirizaga intambara yo muri Congo yo na FDL ya Laurent Muse Kabila baragiye basenya inkambi bica abantu izo nkambi nari zirimo ibyabereyemo ndabizi ubwo Kabarebe yavugaga ngo nta n'isasu na rimwe bakoze ibyo nabyo ni ubuhamya abantu bagiye bakora twagiye twinkorpora ubushakashatsi bwacu muri ibuka bose irengera bose butwemeza yuko hari ibikorwa ibyaha by'ubwicanyi byakwitwa jenoside biramutse biboneye karifikasiyo nk'uko raporo Mapingi ibivuga ariko ibyo byaha ntabwo tuzategereza urwo rukiko kugira ngo aribwo bituvugire biri n'amambu twebwe tumaze gukora ubushakashatsi bwose tumaze no gukora Mapingi z'ubwicanyi domasi bwagiye bukorwa mu Rwanda za Kibeho za Gakurazo za Kanama za Byumba mu mastade etc twagiye tubishyira hamwe dusanga yuko ubwo bwicanyi bwose bwujuje ibyemezwa yuko ari jenoside bityo rero muri ibuka bose twebwe twemeza ko ubwo bwicanyi bwabaye jenoside noneho tugiye mu rwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda RBB noneho haza kuvukamo ikibazo nk'uko mubizi ariko nkeka ko ubungubu cyakemutse kuko abasigayemo babyemera bemera ko n'abandi bantu ari abantu nabo mu mwaka w'ibihumbi bibiri nkeka ko ari mu kwezi kwa cumi na rimwe ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe bafashe icyemezo ndakuka nuko icyemezo ndakuka bemeza yuko ubwicanyi ndengakamere ingabo za FPR Inkotanyi zakoreye ubwoko bw'abahutu ubwo bwicanyi ari jenoside bityo rero biza bigwa muri cya cyemezo natwe twe twafashe muri ibuka bose irengera bose ko twemeje yuko ari jenoside nuko rero nutwumva natwe turaruhutse noneho muri urwo rugaga rw'abantu benshi duhuriye hamwe natwe tubyemeje turabishyigikira ni gutyo ubwo bwicanyi urimo twibuka muri uku kwezi ku nshuro ya kabiri niba icyemezo cyarafashwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe tukibuka mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri mu kwakira k'umwaka ushize muri buka twibuka ku nshuro ya mbere cyari icyemezo cy'amateka twafashe noneho tukaba tubungubu turimo twibuka ku nshuro ya kabiri muri RBB aho tuvuga tuti twibuke twunga ubumwe twibuke twunga ubumwe kuko imyaka ibaye myinshi dutandukanya imbaraga zacu ariko ubwo bumwe nibwo buzaduha imbaraga zo kugira ngo turwanye ibyo byose twavuga tuti rero muri RBB haba muri ibuka bose cyangwa muri RBB tukavuga tuti ubwo bwicanyi ni jenoside yakorewe abahutu
nitwebwe ubwacu tugomba guhoruka tukabyivugira bitandukanye na bamwe bavuga bati niyo babatuma muri Loni bajye kuvuga ubwicanyi bwakorewe Abahutu ntibabivuga ariko ubwicanyi nk'ubwo ngubwo nk'uko abantu bagenda babeke ntibigombera iyo qualification par inkiko banyira ubwitwe bakorewe ibyaha banyira ubwite baza kahoro bafite banyira ubwite batuvasa nibo bonyine bafite ububasha n'uburenganzira bwo kubyivugira nk'uko mubizi mu mwaka w'1915 ushyira umwaka w'1916 aba rezarumeniye bakorewe jenoside hamara imyaka n'imyaka nirwo rugero nshaka gutanga kugira ngo twihute ariko byageze aho isi yose ubungubu ibihugu by'ibihangange benshi bamaze kwemera ko ubwo bwicanyi le jeune turc bakoreye rezarumeniye ari jenoside nubwo bababuzaga nk'uko natwe turimo tubikora ubungubu abantu bakatwamagana ariko icyo cyemezo nitwebwe banyiri ubwite tugomba kugifatira tukakivuga tukacyemeza kugeza igihe bizageraho cyemerwa n'isi n'amahanga yose ndumva rero ibuka bose ragiye mu mujyi umwe na RBB n'abubatsi bitemere huza abanyarwanda kugira ngo bumve ko abo nabo ari abantu nabo bahabwa agaciro kangana n'akabandi kandi nk'uko indirimbo mwatangije yabivugaga ivuga iti ubwo bwicanyi jenoside ikorerwa Abahutu ntihagarare kuko kuva iyo tariki ya mbere kugeza amagingo ya mu kwezi kwa 19 kugeza amagingo ya iyo jenoside ntabwo yigeze ihagarara kuko mu bihugu byo hirya no hino cyane cyane muri Repubulika iri na Demokarasi ya Kongo haracyari impunzi z'Abanyarwanda izo mpunzi kandi ziracyahigwa bukware ubwo bukware bubajyana mu buzima bubi butuma badashobora kubaho biri muri ya definition muri 48 yerekana ko kujyana abantu mu buzima bubi bwabajyana kugeza n'ubwo bapfa babayeho nabi buracyakomeje ukuvuga ngo ya jenoside iracyakomeje bityo rero akaba ari icyo kintu dukomeza kwamagana tukaba dushimira RBB nk'urwego rwabubatsi bitemere ubuza abanyarwanda bafashe icyemezo gikomeye cyari kigoye ndetse kuko cyafashwe n'abantu benshi batandukanye b'ingeri nyinshi icyo cyemezo rero cyafashwe natwe nkabuka bose twaragikikiye kandi mu byo turimo twibuka muri uku kwezi kwa cumi kugira ngo abo bantu bacu batazibagirana kugeza ubwo intambara abaharanira politiki barwana izageraho igatsinda mu Rwanda abantu bose bakaba bakwibuka kimwe icyo narangiriza wenda navuga kindi ibuka bose yakoze nuko ibuka bose mu mwaka w'ibihumbi 2019 umwaka w'2019 ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa kane 2019 ibuka bose rengera bose yashyize ku mugaragaro icyo yise apartheid ikorerwa mu Rwanda donc impuruza mu Kinyarwanda navuga ko ari impuruza yamagana ivanguramoko ironda koko iheza bwoko rikorerwa igice kimwe cy'abanyarwanda ndetse ibice bimwe by'abanyarwanda ko n'abatwa barimo bikorwa n'ingoma ya FPR inkotanyi ikaba yarimakaje apartheid mu Rwanda aho ubwoko bw'abatutsi bwibumbiye mu gatsiko ka FPR inkotanyi bwaheje abandi banyarwanda mu byiza byose by'igihugu byose ariko mu ngeri zose icyo byo nabyo twabikoreye ubushakashatsi ndetse tubyandikaho n'igitabo twise manifeste apartheid ikorerwa mu Rwanda iryo vangura rero twaryise apartheid kuki twaryise apartheid kuko apartheid nayo ni crime contre l'humanité uvuga ngo iyo crime contre l'humanité yongeyeho crime de génocide urumva ibya FPR ikora ni byinshi cyane kuko ibyo abazungu muri Afrika y'epfo bakoreye abirabura byari crime contre l'humanité twebwe rero birenze no kuba crime contre l'humanité crime contre l'humanité ihenerwa n'amategeko mpuzamahanga icyaha cya jenoside ntigisaza ubwo twafashe icyemezo kibyemeza haba muri buka bose no muri RBB ni icyaha kiri imprescriptible igihe icyo ari cyo cyose ababikoze nubwo bacitse urukiko rwa Arusha kubera za robingi n'abantu bari babari inyuma kugira ngo bakomeze kuyogoza kariya karere bakaba bakibakingiriye ikibaba ariko ngo nta gahora gahanze nta joro ridacya nta mvura idahita bizageraho abo nabo basubizwe bakirwe imbere y'ubutabera baregwe barepondwe ku byo bakoze bakorera abandi banyarwanda ubungubu batibukwa nagira rero ngo mbabwire ko ibyo iyo apartheid twayikoze y'inyandiko mushobora kuyisanga ku site yacu
cyangwa se mukaba mwasanga ako gatabo kuri Amazon aho mwagashakira hose cyangwa se mukabaza umwe mu bayobozi ibuka bose akababwira ibyo mwakabona ku buryo mwakisomera mukareba koko ibyo tuvuga by'ivanguramoko iheza bwoko ibyo byose twaditse muri icyo gitabo tukabyandika ku itariki ubwo Nelson Mandela yari amaze gutorerwa kuba perezida wa Afurika y'Epfo ku iyo tariki nyine kwizihiza yuko apartheid yari ihagaritswe burundu mu gihugu cya Afurika y'Epfo akaba ari tariki twahisemo kugira ngo dusoze suhure ako gatabo twise Stop Apartheid mu Rwanda twibutsa isi n'amahanga twabyandikiye tubiha Leta y'u Rwanda tubiha amashyaka yose ya politiki yo mu Rwanda tubiha amasosiyete ya sosiyete sivile yose yo mu Rwanda tubiha amaorganisation internationale tubyandikira n'umuryango mpuzamahanga dufite n'ibyo tubasaba ibyo byose rero nibyo umuryango wanyu fondation yanyu kose yakoze igira ngo ibabwire ko ishyigikiye iki cyemezo RBB yafashe kandi ikiri inyuma mu buryo udashidikanywa kuko nayo ubwayo yari yabyemeje ko ibyo bikorwa ubwo bwicanyi bw'indengakamere bwakoreye ubwoko bw'abahutu batibukwa ndetse na bamwe mu batutsi bagerageza kubivuga barimo Kizito Mihigo yarabizize barimo niyo mugabo Gerard yarabizize barimo bakarasira nabo bagerageza kuvuga ati abandi nabo n'abantu utwibuke bose mu zindirimbo ye etc n'abandi bose ntarondoye bagiye babizira ukuvuga ngo intambara yacu turwana haba muri buka bose no muri RBB intambara yacu twese nkeka ko igice kinini cy'abanyarwanda bamaze kubyibonamo kuko FPL ifitiye imigambi yo kuza guheza abantu ari agatsiko k'abantu bamwe bashaka kwikubira no kugurisha igihugu ariko icyo nababwira nuko maze kubabwira yuko ibyo byahari byaha bidasaza ni so des actes de génocide ziri imprescriptible au niveau juridique no kuvuga ngo igice cyo cyose ababikoze bazaba traqué bazafatwa kandi bazabisubiza ubwo twebwe twifuza yuko hakabayeho na rusha ya kabiri nubwo arusha ya mbere ntacyo yatumariye ndavuga urukiko mpuzamahanga ariko urwo rukiko natwe ubwacu nitugera mu Rwanda amahoro amaze kuboneka igihugu cyongeye kuba igihugu abantu bamaze kumva kose bafite uburenganzira bungana ubutabera buzubahirizwa ndetse na kesho ya memoire izubahirizwa akabyo duharanira akabyo nagira ngo mbasangize kuri uyu mugoroba mbabwira n'impamvu twafashe icyo cyemezo babwira n'impamvu twakigiye icyo cyemezo cyafashwe na RBB numva rero kuri uyu mugoroba ari byo nagira ngo mbaganirire kandi bashimira kuba mwankurikiye aba bafite ibibazo bambaza nabasubiza usubije mu ngarama murakoze arakoze cyane Bwana Nshimiyimana Emery n'umuvugizi wa Fondation Ibuka Bose Rengera Bose nkuko rero yamaze yabisobanuye ndumva yabivuze neza yabivuye muzini muzingo yasobanuye amavu n'amavuko uburyo umuryango Ibuka Bose Rengera Bose wicaye hamwe nawo ubona ko koko ibyaha byakorewe inyoko y'abahutu bigize icyaha cya genocide nyuma rero mpereye cyane cyane ku bisobanuro aduhaye ku bisobanuro asangije abanyarwanda hari ikintu ku bintu bijyanye no gukurikirana ibyaha hari ibintu tugomba kwibukiranya bitandukanye n'igihe leta ya Kigali ishyira mu maso y'abantu cyangwa igambiriye ariko kugira ngo ikore cya kiri kwa ngo mpemuke ndamuke cyangwa kugira ngo yisige nk'irangi ariko n'ubundi byarangiye bivaho ukazaga muri wa wundi ndagira ngo twibutse yuko leta ya Kigali guhunga ibiri mu nshingano zayo ndavuga hariho nko kwita ku baturage ahubwo kwita ku baturage bo yahisemo no kubica n'abiyishe ntiyahereza uburenganzira cyangwa se umwanya aba imiryango yabo kugira ngo ihabwe ubutabera cyangwa se ibone umwanya wo kwibuka ababo ariko birumvikana nta muntu wundi mu mategeko ujya kwirega mu rukiko biragorana bisaba yuko haboneka undi umurega kugira ngo uwo muntu usaba ubutabera aba ari urega wo kuwakoze icyaha sida we wajya kwirega birumvikana ubwo nibwo rugamba rwatangiye rwo kugira ngo abantu basaba ubutabera kandi byanze bikunze babuhabwe ku bijyanye rero n'uriya wavuze ko ngo muzagende mwibuka abanyu natwe twibuka abacu ndizera ko uriya mugabo igisubizo yatanze ntabwo ari cyo kandi gikubiyemo ivangura rikabije uretse ko n'ivangura harimo n'ubujiji no kudakunda igihugu cy'u Rwanda twebwe muri RBB haba no muri buka bose kwemera ko habayeho genocide yakorewe abatutsi ariko ibyo ntibifunga umunwa abantu kuvuga ko habayeho genocide yakorewe abahutu ndumva yabisobanuye neza icyo rero nicyo tumurusha we kuba temera ko habayeho genocide yakorewe abahutu ni ukuvuga ko afite yanyengabitekerezo y'ivangura
cyangwa se yanyengabitekerezo igambiriye gutanya abanyarwanda itari yunga abanyarwanda uko ubwiyunge bw'abanyarwanda nyabwo nuko batabwizanya ukuri abakoze ibyaha bakabihanirwa uko byakwitwa kose ariko kimwe no guhereza amahirwe abantu bose nta kuvangura abapfu washingiwe ubwoko cyane cyane ko niyo umuntu yapfuye utajya kuvuga ngo ubundi bwoko ki aba yamaze kuva mu mubiri guhunga responsabilite zabo rero ntizibuza icyaha kwitwa icyaha reka ngaruke rero no mvuye kuri abo yabakuru hari rwa leta nabo bose mwashobye gukontakta nabo muhereje amabaruwa ntibagira icyo babikoraho ngaruke no kubo wabaye nk'uvugaho abavuga ngo ntabwo bajya kuvugira ngo abahutu uko babaye habayeho genocide yakorewe abahutu ibyo byaravuzwe barabivuze kuma YouTube kudane ku maradiyo atandukanye ariko ibyo nyibenye mbifata mu byukuri nko bari mu mujyo umwe n'ababandi bo bikigari akenshi abone babandi bata mbese bavuga ko bakora politiki ariko ntabwo bagamije umwe bw'abanyarwanda umuntu ugamije kugira ngo ashakishe kwa umwe bw'abanyarwanda n'ubifuza ko ibibazo bihari byose bikemuka kandi ku buryo bungana hakurikijwe cyangwa hisunzwe ku mategeko y'u Rwanda cyangwa ku mategeko mpuzamahanga kuvuga rero ngo sinavugira abahutu rwose nta nubwo bon nta mutu ntiyeka wari wamutumye kubi wari wabatumye abo ngabo kugira ngo abavuganire muri abo bahutavuga harimo abantu bize harimo abantu baminuje harimo abantu bakoze za diplomasi banakomeye harimo abantu bize amategeko n'ibindi ntabwo uwo rwose numva batamukeneye n'uvuze nkuru nanjye narazumvishe uwo ntakenewe rwose abantu bakenewe uretse ko ikindi nuko wenda ibyo yavuze wenda bigarukira ku bitekerezo no kuboga makwiwe icyaha cyakozwe ntabwo cyakorewe ubwoko bw'abahutu icyo cyaha cyakorewe ubwoko muntu niyo mpamvu rero kuba harabayeho ubwicanyi niyo mpamvu nk'ejo bundi umuryango wabibumbye ONI washyizeho komisiyo d'enquête ijya muri Congo bakora raporo yitwa mapping report iyo mapping rero iyo yavuze ni kubijyanye na Congo Rwanda ntirurimo ibyo bavuze ntabwo bari batumwe nabo bahutu kuko icyaha nabivuze n'icyakorewe abahutu cyakorewe inyoko muntu babitumwe na Roni barabyanditse ntabwo byasabye ko abantu bagomba kubibatuma abitwa ba Roberto Garretone arama raporo bakoze muri za 95 n'umuzungu yaje muri Afrika mu Rwanda akora raporo yerekana ko nawe ari ubwicanyi bwakozwe bitwa genocide bwakozwe mu gihugu cy'u Rwanda urukiko rwa Rusha ura mudamu Karera de Riponte procureur général ajya gukora manda raporo yakoze ku bantu bakoze ubwicanyi bo muri FPL nta muntu waragiye kumubwira ngo dukorere ibi ni benshi n'abantu batandukanye ariko undi hari umwavoka w'umubirigi nabonye mu rubanza rwose ari amubirigi ku bantu babonaga kubyaha bya genocide yasobanuye za genocide zabaye muri Afurika avuga mu genocide y'abahutu uwo nguwo ntabwo byasabye ko hari umuzigo nk'abo babivuga ngo sinzajya kuvuga ibi nta wabimutumye we nuko ari umuntu nk'ikiremwa muntu kandi w'umunyamategeko kuvuga ati hari icyaha cyabaye kibagiranye cyagombye kuba gikurikiranwa papa ubwo yari muri Congo yaravuze ati hari genocide yabaye hano yibagiranye papa nta muntu wagiye kumubwira ngo uzavuga ibi nuko yarebye amakuru yaho ari areba n'ibyahakorewe aravuga ati hari genocide yibagiranye ejo bundi wa musaza witwa Herman Cohen yari secretary d'etat wa Amerika nkunda kumutanga urugero yari cyara avuga ati hari genocide yakorewe abahutu kandi icyo gihe yari secretary d'etat ushinzwe ibibazo bya Afurika icyo gihe biba yaravuze ati hari genocide yakorewe abahutu iyo yibagiranye kandi yakozwe n'ingabo za FPL apresize avuga ati tingitingi tibagiye bafata abantu bakabakuramo abakongomani bagafata abahutu bakabica babajije ubwoko bwabo ibyo rero bindi byo kuvuga ngo nzajya kuvugira abantu rwose uzarorere nta n'uwagutumye ntuzagire n'ibivuga uzafunga umuntu bizivuga nanjye ni ntabivuga n'una Emeline atabivuga ntibizavugwa gura ko bivugwa niba adakurikiranwa bariho none bishobora no kugishobora no kuzemezwa twe twarabyemeje nk'abanyarwanda abandi cyo bazavuga ibindi ahubwo ubutabera nibwo bushobora gutinda bitewe nuko nta leta dufite uko yabikoze ni kutetsi mu Rwanda ariko finaloma twaba turiho twaba tutakiriho no kubazadukomokaho bizandikwa mu mateka kandi ubwo butabera bushobora kuzanabaho nta uhunga icyaha kuko icyaha umuntu arakigenda nibyo wakoze bikurimo n'upfaye guzapfana nabyo ariko mu mateka hazandikwamo kuwakoze amarorerwa runaka Bwana Nshimiyimana Emery turagushimiye ku kiganiro cyiza ugejeje ku Banyarwanda ikiganiro cyiza gikumiyemo ibisobanuro ku bijyanye naho ibuka bose rengera bose ihagaze ndagira ngo nguhereze hari isigaye ikibazo wenda ngira ngo nkubaze we dufate nk'iminota ibiri kugira ngo dusoze kuko ndabona n'igihe cyatujyanye Bwana Nshimiyimana Emery mwemeje ko hariho hakubayeho genocide yakorewe abahutu muri mu Rwanda no muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu muryango ibuka bose rengera bose niko mubyemeza icyo cyaha cyabayeho mwarabyemeje ariko mubona kugira ngo
ubumwe n'ubwiyunge bugerweho mu Rwanda hakorwa iki mbese muteganya iki kugira ngo abo bantu abantu bari victime abakorewe ibyaha cyangwa imiryango yakorewe ibyaha cyangwa se umuryango nyarwanda muri rusange kugira ngo ubane neza dushingiye kuri ibyo mwemeje igikwiye gukorwa n'iki muri politiki y'u Rwanda abari muri politiki mpuzamahanga ijambo ni ryanyu tugana ku musozo urakoze ngarama kongera kunsubira ijambo ubwo tugana ku musozo reka ngire vuba ndagira ngo nibutse amagambo ubuyobozi bwa Kigali bukunda gukoresha ushaka gucecekesha abantu uvuze wese ngo ni umunegasiyoniste uvuze wese ngo ni umurevisioniste negasiyoniste bivuga iki ni ukuvuga ko ni ibintu byagiye bituruka cyane cyane kuri jenoside yakorewe abayahudi ikozwe n'abanazi b'abadage ariko ibyo bintu bashaka kubihuza nagira ngo mbwire abadukurikiye ko jenoside yakorewe abayahudi bashaka kwitiranya cyane cyane na jenoside yakorewe abatutsi ngire ngo mbwire abadukurikiye n'abafite inshuti z'abayahudi bazababwire bati ntaho bihuriye ntabwo Hitler ajya kwica abayahudi abayahudi bigeze bafata intwaro ngo bamutere batere ubudage aho bari bari barahungiye mu bihugu bitandukanye by'i Buraya ngo noneho Hitler avuye ati nanjye ngiye kubarwanya mbica mbarimbure cyo ni kimwe FPR yateye u Rwanda muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda hamushira imyaka itatu kugeza muri mirongo icyenda na kane intambara iyogoje FPR yicaye abantu yari abamaze ariho baturuka n'ibyo byahanavuze noneho rero icyo gihe nacyo ndagira ngo icyo cyumvikane abavuga ngo rero ngo abantu ngo ni abanegasiyoniste oya ntawe uhakana ko ubwicanyi muri mirongo icyenda na kane butabayeho ahubwo twebwe icyo tuvuga ni uko abahakana abahakanyi ba mbere ni FPR inkotanyi yo itemera yuko yateye ikica abantu kuko ihakana ari byo bitaniye bivamo negasiyoniste kuniya ibyo bakoze no kwikuraho ibyo bakoze ntabwo ibyo bintu bivuga ko avuga ko abandi bishwe aribo banegasiyoniste nta nubwo aribo basubiramo amateka bavuge ngo kutemera amateka yabaye ku bandi amateka y'u Rwanda ntabwo atangirira muri mirongo icyenda na kane nk'uko nakubwiye byayindi bavuga bashyize no muri gazeti ya leta ariko bajya imbere y'amahanga bakavuga ko ari rositi ahandi bakavuga ko ari upomi y'oktobre twebwe ibyo ngibyo nibyo twita revisionisme kuvuga ngo bo ayo mateka bashaka kuyarimanganya ntabwo tuzabyemerera ni ukuvuga ngo izo terminoloji zumvikane neza yuko izo nazo tuzivuga kandi tuyagira ahubwo hari n'ikindi bavuga ngo cyashowa cy'abahudi icyo kintu cyashowa ubundi mu rurimi rw'igiheburayo bavuga ko shuwa ari katasitrofe yabaye ku bwicanyi bwakorewe miliyoni esheshatu z'abayahudi bakozwe n'iyo harimaninasi njye nkeka ko izo katasitrofe n'ibintu byitwa bya orokosite nk'uko Sharon nawe yabyanditse mu gitabo nkeka ko yaba izo katasitrofe yaba izo za orokosite za sakirifise zagiye ziba zakorewe cyane abatutsi bari mu Rwanda nk'uko perezida wacu wayibuka bosengera bose we yabyanditse no mu gitabo cye avuga ngo Paul Kagame yasakrifiye Abatutsi ibyo byose bigenda bihuza n'ayo materminoloji yaba za Shoah yaba za Holocauste ibyo byose rero twavuga tuti ibyo ni ibintu abantu bagombye gusubiramo bakareba ubyita abandi ibyo bita mu gifaransa ngo accusation miroir ibyo wakoze ukabyitirira undi akaba ariyo system FPR ikunda gukoresha ikindi rero wambajije uti ese ubumwe bw'abanyarwanda byagenda bite muri ibyo ngibyo bya jenoside mwemeje n'ibindi byose kwemeza ibyaha byakorewe abahutu byagaragaje byahindi byose navuze ko ari jenoside yabakorewe nta ni ukugira ngo iyo devoir de mémoire ibeho kandi iyo devoir de mémoire ariryo shingiro nyakuri ryo kubaho kwacu nkayibuka bose nengera bose niyo itujyana kumva ko abatutsi bababaye abahutu barababara ndetse n'abatwa barababara nk'uko Maitre Flame Jean Flame wo mu Bubiligi abivugavuga ko habaye jenoside nye bavuga ko habaye iy'abahututsi hakaba iy'abahutu ndetse n'iy'abatwa zikaba ari eshatu n'iy'abahutu n'abakongomani bo muri Zaire nabo bagendereye kubica nayo ikaba ari iya kane ibyo rero mu by'ukuri ubushakashatsi nk'uko nabyo bigenda biza muri Livre Blanc zakozwe na buriya butegetsi buhari muri Congo
bizagera aho bigare nubwo mapingi bikora mapingi ndagira muri butse ko ubwicanyi bivugwa muri raporo mapingi harimo n'impunzi z'abanyarwanda ntabwo bibavuga abakongomani gusa kuvuga ngo ibyo byaha rero ni imprescriptible nk'uko bivuze ntabwo bizagenda byibubaka ariko ikigamijwe ni iki ikigamijwe ku kibazo warumbajije ese ni iki ibyo ko mubyibuka nabo bakabyibuka ndetse ubundi bakabirwanya bakavuga ko muri kora proje ya genocide oya narangiriza kuri aya magambo ya Dr. Mukwege. Dr. Mukwege mu mwaka w'2018 yabonye icyo bita Prix Nobel de la Paix. Kubera ubwitanga akora mu kigo cya mu bitaro bya Panzi hariya i Bukavu avura abantu bakorewe icwa rubozo bafashwe ku ngufu bakorewe ibikorwa by'indengakamere bijyana kuri genocide ikorerwa bari abakongomani nabo barimo basaba urukiko kugira ngo urwo rukiko narwo rucire imanza abakoze ibyo byaha yaravuze ati il n'y aura jamais la paix il n'y aura jamais la réconciliation sans la justice akariyo mpamvu muri ubuka bose rengera bose tutahagarariye gusa kuri memoire twavuze tuti harimo n'igice cya rengera bose aricyo kijyanye na justice tuvuga ngo rero ntabwo wajya kuvuga ngo ugiye gukora kwiyunganya kuri ko abanyarwanda nk'uko mu Rwanda bikorwa mu buryo bw'imibare irya yo gutekinika nk'uko gutekinika byabaye vocabulary ikomeye mu Rwanda ikaba ndetse barakoze na lobbying bakoreshejwe muri Louise mushiki wabo akandika no muri gishorere y'Abafaransa ko ngo gutekinika ngo ni chercher des solutions ingénieuses ariko abizi neza ko ari ukubeshya kuvuga ngo kwa gutekinika kuvuga ko ngo komisiyo y'igihugu y'umwe n'ubwiyunge ubu ngo yavutsemo ministere hajemo na ministere y'umwe n'ubwiyunge ivuga ko ngo habaye ubwiyunge bw'abanyarwanda ngo bugera kuri 94.7% ubwo bwiyunge nubwo mu mibare ntabwo ari ubwiyunge nyakuri kuko ntabwo wavuga ngo ubwiyunge nyakuri burahari mu gihe uvuga ngo abana barenze 50% b'abahutu ngo bonse amashereka iyi ngenga bitekerezo ya shide mu mibere y'ababyeyi babo mu gihe bashyiraho za sisiteme cyangwa se ibintu byitwa ndi umunyarwanda bivuga ngo abana b'abahutu bagomba gusaba izina mu izina bagomba gusaba imbabazi mu izina ry'ababyeyi babo kandi tuzi ko la responsabilité pénale ari individuelle icyaha ni gatozi ibyo rero tukabona ko ibyo bintu ntabwo byajyana ku kwiyunganya kuri ko abanyarwanda aricyo kibazo nakubagiye niyo mpamvu rero tuvuga tuti nk'uko Dr. Mukwege yabivuze ubwiyunge nyakuri buzaca mu kubona ubutabera kuko n'ubwo rukiko badushyiriyeho rwarusha ntirwigeze rutanga ubutabera ko rwabaye la honte internationale de la justice internationale aho bwakoreye igice kimwe cy'abanyarwanda nk'uko babivuze Cara de Ponte yashatse kuvuga tuti inshingano baduhaye nk'urukiko tugomba kuzubahiriza nk'uko bazituhaye agerageje kubikora baramwirukanye ntiyagera ku nshingano yashakaga ariko raporo za Bagersoni nk'uko bazivuze ibyabereye za Roberto Gerton ibyabereye mu nkambi za Kibeho n'ahandi hose ibyo byose birahari nta hantu bizajya ni imprescriptible ntabwo bizajya bizahoraho kandi igihe nikigera ubwo butabera buzahabwa noneho rero kwa kwiyungenya kuri kwava hehe abantu nibamara kubona ko n'abandi nabari abantu abantu nabo bakaba bahamba abantu babo bashyingura abantu babo birababaje kumva ko nk'umuntu ushinzwe komisiyo y'igihugu y'umwe n'ubwiyunge ngo komisiyo y'igihugu ya droit de l'homme umuntu ushinzwe komisiyo ya droit de l'homme aho umubyeyi we yagiye kumutabura ngo amuhambe mu cyubahiro ngo kubera ko hari umuhutu bakamubwira ati mufate umukura wamujyanye umusuhuza aho yari ari kubera baramwisha gutaba munsi y'inzu y'iwabo ubwo rero ntabwo bavuga ko ari ubumuntu twebwe tugendera ku kintu cy'ubumuntu ariko tukanararama baravuga ngo ujya gukiza abavandimwe ararama kuvuga ngo ubutabera abandi batabonye nabo bagomba kububona byaba ngombwa tukazagaruka muri cya kintu cyakozwe nabi mu Rwanda aricyo cyitwa gacaca ubundi gacaca nyarwanda kwari kugira ngo abantu bahurire ku murenge bicare muri rwa rucaca nyine hanyuma bavuge bati wowe wagiriye nawe uriye noneho abo bantu izo nyangamugayo zikaguca ikiru icyo kiru ukagitanga noneho ba bantu bagiriranye nabi bakababarirana bagahaguruka bagahoberana abanyarwanda ntabwo twangana
abanyarwanda ntabwo navuga ko tudashobora kwiyunga abanyarwanda tuzabana ariko ibyabaye ku muryango nyarwanda ni ibintu bikomeye ku buryo harimo abantu bafite imiti intimba ku mitima yabo aho babona abandi barya abandi baburara aho n'abandi bibuka babo abandi batibuka babo bakavuga bati ibintu ifu kubihagarara twebwe twatwara byise apartheid tukabyita ubwicanyi bwa genocide tukabyita izo nyito zikwiye izarizo ikizatugeza kuri bwa bw'imyenya kuri rero nuko ubwo butabera buzabaho nibiba ngombwa tumaze gusasiyo nzobe tugahana imbabazi tuzazihane nk'abanyarwanda twongere twuba ku muryango nyarwanda ariko buri wese yumva ko atari neze buri wese yumva ko nta pfuna afite umuhanzi ntabiririmbe muna bya bindi bwa bwicanye bwabaye bitigeze bwitwa genocide ngo abizire bamwice oya donc ubwo bwiyumwe n'ubwiyunge buzava mu mibare bujye mu buryo nyabwo nyakuri buvuye ku bushake bwa politiki izabigeho nziza buvuye ku bushake bw'abanyarwanda ubwabo bavuga bati tose ifuko twicara hamwe muri ya gacaca nyarwanda tukiyunga tugahana imbabazi ariko buri wese yemeye ibyo yakoze bigaca muri ya justice buri wese yumva ko yagira memoire yagira justice ingana n'undi d'autant plus que mu itegeko nshinga ry'u Rwanda mu ngingo muzabisanga muri ya manifeste yacu twanditse muri constitution y'igihugu cyacu mu ngingo ya 15 n'iya 16 nkeka bavuga ko abanyarwanda bose bareshya bagomba guhabwa ubutabera bagomba kugira les droits zingana imbere y'amategeko ndetse twe twabotse n'imbere y'Imana abanyarwanda bose barareshya igihe rero umunyarwanda bose bazaba bareshya icyo gihe bazashobora kwicara buri wese yahawe ubutabera buri wese ashobora kubukwe maze na bwa bwiyunge buzizana kandi twebwe dufite icyizere yuko ubwo bwiyunge buzabaho tukongera tukubaka wa muryango nyarwanda abanyarwanda bose bisanzura ukava mu majyaruguru ukajya mu burengerazuba mu majyepfo ntacyo wikanga ukibuka maze ibyatubayeho twese tukabigira mu ruhare kugira ngo twongere twubake umuryango nyarwanda numva rero ibyo ari byo twumva dushyize imbere twumva kandi ko intambara turwana ari intambara juste ari intambara y'ukuri ari intambara yo guha abacu uburenganzira babuze ari intambara yo kwibuka abacu twabuze tukabaha icyubahiro nk'uko turimo tubibuka tubunamira muri uku kwezi twatoranyije kandi gufite amateka akomeye mu gihugu cyacu numva narangiza ngaho murakoze arakoze cyane bwana Nshimiyimana Emery ni umunyamabanga mukuru w'umuryango wa fondation ibuka bose rengera bose tukaba tumushimiye rero ku kiganiro atugejejeho kuri uyu mugoroba kandi nshimira abanyarwanda muri rusange bashoboye gukurikirana iki kiganiro n'abazagikurikirana iminsi iri imbere mu minsi iri imbere plutôt bwana Nshimiyimana murakoze cyane twabashimiye rero kandi mugire umugoroba mwiza murakoze cyane kandi nshimira abadukurikiye n'abazadukurikira mwese hamwe mugira amahoro n'imigisha y'Uwiteka sawa murakoze mboneyeho kandi gushimira n'abanyarwanda nyine kugira ngo bakomeze bitabire iyi gahunda kwibuka n'uburenganzira bwa buri wese gusabira umuvandimwe wawe n'uburenganzira bwa buri wese ushobora kubikora mu nzu cyangwa aho uri hose si ngombwa ngo bijye ku mutangaro cyane ko Leta y'u Rwanda itabyemera icy'ingenzi ni uko twumva ko dufite umwanya cyangwa se dufite uruhare mu mihindukire cyangwa se mu mpinduka mu gihugu cyacu murakoze cyane cyagihe cyo kwibuka kigeze banyarwanda nimundeke nanjye mvuge intimba yanshegeshe bavandimwe maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe ipfunwe n'abatangiriye nabi bakarihanika
iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryanjye iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryanjye atakanyiro umukozwemo nyiro umuterura nunake